inzira zose zahagaze usigaranye inzira bita gusenga ntabwo usigaranye inzira yo kwitotomba niyo rubanda rwavuga ariko ntibabwira ngo hari inzira isigaye haleluya hari inzira isigaye iyi nzira mfite ni inzira yo kujya mu masengesho nuko rimwe intumwa ziza nkuko bisanzwe as you know amazina yanjye nitwa Jado he's called Jado tugiye kuganira ijambo ry'Imana we're going to be sharing the word of God aho uri hose wherever you are ushishikariye gushaka ijambo ry'Imana please make sure that you're looking for the word of God ijambo ry'Imana rizagira umumaro mu buzima bwawe the word of God will be present aho uzajya hose wherever you be aho uzerekeza hose wherever you will go aho Imana izagutuza hose wherever the Lord will establish you burya umugisha wawe ntabwo usiga mu gihugu urimo because your blessing is you don't leave your blessing in the country where you are Imana itanga umugisha wimukanwa but God gives a blessing that you can move with igihe uri ahantu every time you are somewhere ugahinduka and you move from that place wimukana n'umugisha wawe you move with that blessing niyo mpamvu rero uzajya hose uzagendana n'Imana yawe that is why you should walk with God wherever you are no yisiga izagusiga if you leave God he will leave you no yigira inshuti nayo izakubera inshuti if you make you make him a friend he will become your friend niyo mpamvu rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana that is why we are going to be sharing the word of God bifite umutwe w'amagambo with the heading or headline vuga ngo inzira zose zahagaze abasigaye inzira bita gusenga when there is no other way there is only one way hallelujah inzira zose zahagaze abasigaye inzira bita gusenga when all the ways have been cut off there is only one way called the prayer hari igihe inzira zabazaraguhagararanye maybe there are some ways that has stopped in your life hari inzira zakazi zarahagaze maybe the ways of your job has stopped inzira zabene wanyu n'imirongo bacishagamo kugira ngo urye zikaba zarahagaze maybe the ways that why your family have been supporting you have stopped inzira za telefone abo baterefonaga ngo bagire icyo bakumarira nabo nibakwakire inzira bakazifunga maybe the ways of calling people to support you those ways have stopped ariko Imana ishimwe ko yasize inzira but thank God he has left one way iyo nzira bayita gusenga and that way is prayer niyo mpamvu rero muri aka kanya ngira ngo ganire nawe ukamara ko gusenga that is why I want to share with you a word called the importance of prayer inzira zose zahagaze abasigaye inzira bita gusenga when you are not seeing any other way there's only one way that is remaining prayer turajya mu ijambo ry'Imana turebe umugabo inzira zahagararanye we are going to take a man whose ways were at a standstill uyu mugabo yari ababaye cyane this man was in pain kandi ni umugabo watumwe w'umuhanuzi and he's a man that a prophet was sent to him reka dusome igitabo cy'umuhanuzi Yesaya let us read the book of Isaiah 38 chapter 38 reka dufatikanye nawe kumva ijambo ry'Imana let us go together as we read the word handitswe ngo it is saying niko ijambo ritubwiye is what the word is saying muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amose aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko utazabura kuko utazakira ahubwo ugiye gupfa. Amubwiye ati tegeka iby'inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gupfa cyangwa se gutanga. In those days was Hezekiah sick unto death, and Isaiah the prophet, the son of Amos, came unto him, and said unto him, Thus says the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live. Kabiri yawe ikavuga ngo Verse 2 Nuko Hezekiah yerekera ivure And then Hezekiah turned his face toward the wall Atakambira Uwiteka ati And prayed unto the Lord Ndakwinginze Uwiteka And said remember me now O Lord Uyu munsi wibuke ko nagenderaga imbe nagenderaga
I beseech thee how I have walked mu by'ukuri imbere yawe before thee in truth n'umutima utunganye and with a perfect heart ngakora ibishimwa imbere yawe I've done that which is good in thy sight nuko Hezekiya ararira cyane and Hezekiah wept sore kandi aravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona n'amarira yawe kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 amen Then came the word of the Lord to Isaiah saying Go and say to Hezekiah thus says the Lord the God of David thy father I have heard thy prayer I have seen thy tears behold I will add unto thy days 15 years Ndagira ngo rero mubwire umumaro w'umuhanuzi. I want to tell you the importance of a prophet. Umuhanuzi ashinzwe guhanura ariko ntabwo asoza ibyahanuwe. The prophet is in charge of prophesying, but he does not bring to pass the prophecy. Ibyahanuwe bisozwa n'Imana yo mu ijuru. The prophecies are fulfilled by God in heaven. Uyu muhanuzi Yesaya benshi baramuzi afite ibigwi binini ndetse ni n'umuhanuzi mu bahanuzi bakuru. Isaiah is one of the greatest prophets the world has ever known. Uwiteka Imana yaramubwiye ngo nagende. God told him to go. Aje kwa Hezekiah. And go to Hezekiah's house. Amubwire ngo ategeke iby'inzu ye kuko agiye gutanga cyangwa se agiye gupfa. And tell him to set his wife his life in order because he was going to die. Yesaya abibwira Hezekiah aramubwira ati tegeke iby'inzu yawe. And Isaiah went to Hezekiah and told him to prepare and to put in order his house. Hezekiah nawe ashaka gusenga isengesho rikomeye. And then Hezekiah wanted to pray a very important prayer. Kuko inzira zose zo kubaho zari zahagaze. Because his ways of living had stopped. Hari inzira z'ubuzibona zahagaze ndetse waburi no mu bitaranu bakakubwira ngo ugiye gupfa. There are times in life when all the ways of life have stopped. Even in the hospital, the doctors tell you you're going to die. Inzira z'akazi zahagaze ukadepoza henshi ndetse ugakora n'ibishoboka byose abantu bakaguha akazi ariko akazi kawe na business yawe ntibe yagira gutya ngo utere imbere. When there is no way, sometimes even in your business doesn't go forth because the ways have stopped. Ariko inzira zose zahagaze abasigaye inzira bita gusenga. But when everything is at a standstill, there is only one way, prayer. Akamaro ko gusenga ngaka. The importance of prayer is this. Amasengesho biravuga ngo Prayers, the Bible says that prayers Amasengesho arazamuka kagera ku Mana. That prayers go up to God. Ako kanya ndetse n'umwana muto uzi gusenga nawe ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga. Even children who don't know how to pray, they will not fear, they will be helped by prayer. Amasengesho uburyo akomeye ushobora gusenga urahangaha ugasengera ahazaza. The importance of a prayer is you can pray for the future when you're praying today. Ndetse wasengera hazaza, hazaza hakaremwa, akaremerwa mu masengesho ariko utaraba uzaba we. And you can create your future on the altar of prayer before you become that person, you become it in the future. Tuza bagabo benshi ba Imana yabwiye mu masengesho bari mu bihe byo gusenga ko bazaba bashumba ba bishop ba apotre ariko bataraba bo hanyuma amasengesho akaba ari yareme ibyo ngibyo. We know so many men of God that God told them there would be prophets, apostles, and teachers and pastors. They had not yet obtained that, but through the altar of prayer they had received it. Tuza abantu bakize indwara kubera amasengesho. Imana ikababwira ngo nzabakiza ariko biremwe n'amasengesho. There are people who have been healed, who God told that he's going to heal them, but it was created by prayer. Iyo turi gusenga rero when we pray amasengesho yacu arazamuka our prayers go up to heaven akagenda agahita kuba serafi and pass through the seraph agaca kuba kerubi passes through the cherubim akagenda agaca kubizima pass through the four elders agaca kuba kuru and goes through them akagenda akagera ku Mana and goes to heaven Imana ikakira amasengesho yacu inzira zose zahagaze there is no way zaguhagararanye wafashe telefone ugahamagara ukabona bikaba biranze jya ujya
ngesho ni wiga ukabana inzira za Minerva zihagaze you are studying and the ways of school fees are stopped jujya mu masengesho nubwo nurwaye urembye indwara bayibuze jujya mu masengesho kuko inzira zose zahagaze abasigaye inzira bita gusenga muri iyi minsi tubonye inzira zose zihagarara igihe kovide yazaga benshi mu baperezida baravugaga ngo bizahagarikwa n'imana n'amasengesho most people said that this will be stopped by people and by prayer and God abakomeye n'aboroheje the mighty and the easy ones kuko bari bagerageje byanze because they had stopped they had tried baravuze ngo byose bizakemurwa no gusenga they said prayer is going to solve the problem kandi nibyo koko and it is true ni igisubizo ikibi byose cyakemuwe n'amasengesho cyangwa se kizakemurwa n'amasengesho the answer to all the challenges is prayer abantu bananiwe when people can't abantu bagerageje when people have tried abahanga bagerageje bikanga when the wise of this world has tried and byose byatunaniye when everything has failed buri wese arakubwira ngo bizakemurwa n'amasengesho everyone tells you that to be solved by prayer ndagira ngo rero umubwire ngo inzira zose zaguhagararanye I want to tell you that when everywhere has stopped abasigaye inzira bita gusenga there is only one way called prayer mugabo bita Petero Peter ayo mugabo bita Herode a man called Herod. Uyu mugabo Herod birivuga nkaho yari umugome cyane. The Bible calls Herod a very evil man. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa in the book of Acts of the Apostles bamuvugaho cyane uyu mugabo Herod. They talk about Herod so many times. Ngo igihe kimwe that one day yafashe uwitwa Yakobo mwene se wa Yesu. He called James the brother to Jesus. Arangije aramwica. Then he killed him. Nuko bashaka kwikuza Petero mu gihe cy'iminsi mikuru ya Pasika. And he wanted to also take Peter and kill him in the days of the Passover. Kugira ngo anezeze Abayuda. So that he can make the Jews to be happy. Nuko ngo abitorero bagira umwete wo kumusengera. Hallelujah. And those that belong to the church prayed for Peter. Kuko abitorero babonye ko nta kindi gisubizo kizakemura inzira zo kwa Herodi usibye gusenga gusa. Because the people that were in the church they realized that was given to them inzira zose zahagaze when the way usigaranye inzira bita gusenga ntabwo usigaranye inzira yo kwitotomba niyo rubanda rwavuga because even though people speak ariko ntibabwira ngo hari inzira isigaye haleluya hari inzira isigaye iyi nzira mfite ni inzira yo kujya mu masengesho nuko rimwe intumwa the apostles ziza kuri Yesu ziramubwira ngo twirukanye abadayimoni banga kugenda arababwira ngo hari icyo mutari muzi ngo bene abo badayimoni birukanwa no kwihiriza ubusa no gusenga hanyuma rero iyo utamenye inzira yo gusenga niho dayimoni agusanga akakubwira ngo nta nzira isigaye akakubwira ngo reba bene wanyu ntibakikureba show you that your friends and relatives are no longer attending to you. Leba baso anyiri bakikureba nabanyo ko wanyi nawo mubana mwitore. And even the church members are not concerned about it. Ndetse nabo mwiganye ni bakikureba. And those people you went to school to. Na gikundi rugifite. You don't have favor anymore. Ariko shitani njumubwira ngo sigaranye inzira. You should turn to the devil and tell him there is only one way. Inzira sigaranye ni yo gusenga. This way is the way of prayer. Niyo mpamvu rero musaba musengane nawe. That is why I'm pressing you. Ushobora kuba umaze igihe kirekire urwaye. Maybe you have been sick for a long time. Ushobora kuba umaze igihe kirekire business yawe yarahagaze. Maybe your business is not working well. Wicike intege. Don't be discouraged. Biriya uvuga ngo wiyongere mpaka waraga. The Bible says that take courage. Wowe unkurikiye. You always follow me. Ndagira ngo dusengane. I want to pray with you. Iyo abantu bareba abantu ku mbuga nkoranyambaga. When people are saying or watching people on social media. Bahitamo kureba ibitabafitiye umumaro. They prefer to watch things that are not helpful. Ndetse ugasanga views ari nyinshi cyane. And you realize that so many they have so many. Mugakunda aba pasiteri batongana kandi nta nzira ihari yo kugira ngo ikugeze ku Mana. And you prefer where pastors are fighting and in that fight there is no way that is leading you to God. Kandi Paulo yandika
And when Paul was writing, he said that you should do all things without scorning each other. Without going into arguments. So that you can be counted as evil people. But be of importance. And I want you who is following today, start to look for what the Lord praises the Lord. Everything that concerns you will be solved by prayer. And praying to God. I want you to start doing. You separate yourself from things that are not important. And the lies. That leave you alone. That is what I'm telling you. That today the person that tells you to pray for you without asking you for something. Those who tell you to bring money so that they can pray for you. Those are the ones you run after. But God is calling and you're not listening. But when the devil calls, you run quickly. You run. There's nothing that the devil is calling you for. It's so that he can feed you with things that are not necessary. That is why you follow the wrong teaching. And then the important teachings you don't follow. Even when you are encouraging people to listen to the word of God on different channels, you entertain them to watch the thing that has conflict. And it would be very important to encourage people to watch the word of God. There's nothing that God has ever failed to do. That is why we are going to be praying in faith. Everyone, please give them this one. Tell them that when there is no way, there's only one way called prayer. I'm going to tell you that God, but it is not us that work. When you watch this sermon, trust in God. God is going to do miracles in heaven. It is not him that is going to do. It is the God in him that is going to do. It is not the prophet that works. It is the Lord that performs the miracle. That is why from today, when you have challenges and you are sick and you have challenges, please come and listen to this. When we are going to, God is going to heal you in Jesus' name. God is going to ask you, what should I do for you? You should confess and say, I want to be healed. When you've been praying to God, don't ever hide how you are to God. Kukimani, because God loves you. Nawe. Let us pray. Birashoboka yuko, maybe you have been lied to by so many prophets. Maybe you trusted the Lord and it never came to come. But today I don't want you to trust in the prophet, I want you to trust in the word of God. Or any other person that has lied to you before. Trust in the word of God and God himself. Let us pray with you, mother, and you youth. Now, whoever is listening to us, maybe when God wills, we will meet face to face. And we thank God for what he has done. I commit you to God so that the Holy Spirit will be in you. And from today, the Holy Spirit performs the miracles and wonders in you. You are a powerful God.
Uwiteka ni ryo zina ryawe. You are the Lord, that is your name. Uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. So miracles and wonders. Benshi bagiye bakumva. So many people have heard about you. Bakakwitiranya n'imyuka y'abadayimoni. They confused you with demonic powers. Benshi bagiye bakumva. So many people have heard about you. Bakwitiranya n'imyuka iyobya. They confused you with. Ariko uyu munsi. But today. Aba barakwizeye. These have believed. Uyu yiringiye izina ryawe ryera. Believed in your holy name. Yiringiye izina ryawe ryera. Yiringiye imbaraga zawe. Yiringiye gukomera kwawe. Kuko yakiriye ijambo rivuga mu nzira zose zahagaze, abasigaye inzira bita gusenga. Dusenze mu izina rya Yesu. Ntabwo dusenze mu mazina y'abantu runaka. Ahubwo duhamagaye Imana mu izina rya Yesu. Imana ikiza abarwayi bakize mu izina rya Yesu. Imana ikiza abashonji bakize mu izina rya Yesu. Imana ikiza abantu babuze ubuturo ibakize mu izina rya Yesu. Those who have not been able to get what to live, heal them in Jesus' name. Imana ikunda abo yahamagaye. God that loves the people he has called. Uzuza abantu bawe umwuka wera wo kukumenya no kugusobanukirwa. Fill your people with the spirit that will cause them to understand and acknowledge you. Ukubite hasi bibarwanya. And bring down everything that is fighting them. Wongere abakizwa ugabanye umubare w'abarimbuka. And increase those who are born again and reduce the number of those who are going to hell. Kandi aba bose batwumvishe tubasabiye ububyutse. Those ones who are listening, we pray for revival. Imbaraga z'umwuka wera. Let the power of the Holy Spirit ndetse no gukomera ku munsi muri continue to be strong on the evil day. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Mumbaraga zikiza. In the power. Mumbaraga zikiza. In the power. Mumbaraga zikiza. Mumbaraga zikiza. Mumbaraga zikiza. Mumbaraga zikiza. Mumbaraga zifite ubushobozi. Mumbaraga twabonye. Mumbaraga zazuye abapfuye. Mumbaraga zakijije abarwayi. Uri Imana isumba byose. Yewe Uwiteka we. Father in Jesus name. Rengera ubwoko bwawe. Please intervene on behalf of. Ubu niko wabwiye Eliya. That is how you told Elijah. Uramubwira ngo hari ibirindwi bitapfukamiye Bayali. You told them that 7,000 have not dared to bow. Natwe turabihamya ko mu bubiko bwawe hari ibirindwi bitapfukamiye Bayali. You told them that in your store that 7,000 people have not dared to bow. Dutuye hasi imyuka mibi y'abadayimoni mu izina rya Yesu. Every powers of demonic powers in Jesus. Imbaraga zirwanya igihugu tuzituye hasi mu izina rya Yesu. Imbaraga zirwanya abakozi bawe tuzituye hasi mu izina rya Yesu. We bring it down in Jesus. Imbaraga zituma abantu batabona ububyutse izo tuzishyize hasi mu izina rya Yesu. Dusengeye isi yose muri rusange ngo utange ububyutse. Dusengeye abari muri Amerika. Dusengeye abari muri Canada. Dusengeye abari muri Afurika yose. Abari muri iki gihugu cy'u Rwanda turabasengeye. Kuko twabonye imirimo yawe. Urakoze ko uri Imana isohoza ibyo wavuze. Urakoze ko ugiye gutanga ububyutse muri iki gihugu cy'u Rwanda. Urakoze Uwiteka Nyiringabo. Kandi urakoze yuko wongeye kuzamura ibendera ryawe. Ibyo tubisabye Imana. We pray the Father. Twinginga mu izina rya Yesu. Believing in Jesus' name. Amen. Amen. Uwiteka Imana abahe umugisha. God bless you. Kandi Uwiteka Imana abongerere imbaraga mu bugingo. Continue to bring you more power. Nazaza muzakomeze muvuge Imana. Amen. He comes, speak of